Umva iyi nkuru. Hari haciye imyaka myinshi mu mudugudu muto uherereye ku nkengero z'umujyi. Mu mudugudu hari abana babiri bafite inkomoko zitandukanye. Umwe yitwaga Niyonsenga, avuka mu rugo rufite ubukene budasanzwe. Inzu yabo yari iy'ibyondo, yubatse mu buryo bworoheje, kandi iyo imvura yagwaga, amazi yajyaga mu nzu yose, ijoro rigacika barara bicaye ku gitanda cy'ibyatsi byumye, rimwe na rimwe nabyo bikabura. Nyina yari yapfuye akiri umwana muto, maze asigarana na se w'umukene wakoraga imirimo y'amaboko ngo babone udufaranga duke. Ubuzima bwabo bwari bushaririye cyane, rimwe bararyaga, rimwe ntibarye. Undi mwana witwaga Gatera, yavukiye mu rugo rw'ubukire bwinshi. Se yari umucuruzi ukomeye, ufite imodoka zihenze, inzu z'amatafari ndetse n'ibirahure binini, n'ibintu byose byiza ushobora kwibwira. Gatera yambikwaga imyenda myiza, agahabwa ibyo kurya byose, ndetse rimwe na rimwe akajugunya ibyo atashatse kurya. Abo bana bombi bigaga ku ishuri rimwe. Ku ishuri, ubuzima bwa Niyonsenga bwari ubwo kwihangana. Yajyaga kwiga yambaye imyenda yacitse, inkweto zishaje zifite imyenge. Iyo amasaha yo kurya yageraga, abana basohoraga ibikapu birimo imigati, amata n'imbuto. Gatera yajyaga yicara ku meza, agafungura igikapu kirimo amandazi meza, amata na biswi. Niyonsenga we yajyaga yicara ku ruhande afite agacupa k'amazi gusa, areba abandi bana barya, amarira akuzura mu maso ye, ariko akihangana. Abana benshi baramusekaga, bakamubwira amagambo amukomeretsa. Gatera akamubwira ati: "Reba uko wambaye nk'uvuye mu ishyamba, nta kintu uzageraho, wakwigiriye kwikorera imizigo ku isoko aho kwiga hano." Ariko mu mutima wa Niyonsenga habaga ijwi rimubwira riti: "Ntuzareke amagambo bakubwira kurimbura, komeza wige, komeza uharanire inzozi zawe, umunsi umwe byose bizahinduka." Ubuzima bwarakomeje. Ku manywa yiga, nijoro akajya gufasha abantu ku isoko. Yatwaraga imizigo y'abantu, agahabwa igiceri kimwe. Iyo yageraga mu rugo, yaguriraga se ubugari n'agasosi k'inyama, bakarya bagasangira. Umwana w'imyaka 13 yari amaze kuba umugabo. Yari azi guhangana n'inzara, guhangana n'agasuzuguro, ariko ntiyigeze acika intege. Abarezi be bamwe babonaga umuhate we. Umwe muri bo yaramubwiye ati: "Niyonsenga, komeza kwihangana, uzatsinda, ubuzima bwawe buzahinduka." Nyamara Gatera yakomeje kumusuzugura. Igihe cy'ibizamini bya leta cyarageze. Niyonsenga yagiye gukura afite inzara, ariko afite intego mu mutima. Yakoresheje umutima we wose, agashyira imbaraga mu gusubiza buri kibazo. Hashize amezi make, amanota aratangazwa. Niyonsenga yabaye uwa mbere mu karere kose. Byamuteye amahirwe yo kubona buruse yo kwiga muri kaminuza. Abantu bose baratangaye. Abigeze kumuseka batangiye kumuvuga neza, bati: "Uyu mwana afite ejo heza." Ariko Gatera we yari yatsinzwe. Se yaramubwiye ati: "Nta mpamvu yo gukomeza ishuri, ngwino ufatanye nanjye mu bucuruzi." Ariko kuko yari afite amafaranga menshi, Gatera yakomeje ubuzima bwo kwishimisha. Yatangiye gusohokera mu tubari, gukunda ibyishimo. Akimara kugera mu myaka y'ubugimbi, yiroha mu ngeso mbi. Hashize imyaka 10, Niyonsenga yari yarize ubuvuzi muri kaminuza, yarabaye umuganga w'icyitegererezo. Yafunguye ikigo nderabuzima gifasha abakene ku buntu, kuko atigeze yibagirwa inzira y'ubuzima bwe. Gatera yari yarabaye umuntu wundi, imodoka z'umuryango zaragurishijwe, inzu zabo zarafashwe na banki kubera imyenda. Se yari yarapfuye, Gatera asigara wenyine. Yari arwaye indwara zikomeye zituruka ku businzi no mu buzima bubi yagiye ayoboka. Umunsi umwe, ku bitaro bya Niyonsenga bazanye umugabo urwaye bikomeye. Yari afite umubiri muto usa nkaho washizeho. Umugabo mukuru yinjiye mu cyumba, abona uwo mugabo, umutima urahagarara. Yari Gatera. Gatera amubonye, amarira aratemba, ati: "Niyonsenga, ni wowe twasangiye ishuri. Ntabwo nigeze ntekereza ko umwana nasuzuguraga ari we uzampa ubuzima. Mbabarira. Nigeze kubwira nabi, nigeze kubwira amagambo mabi, nigeze kuguseka, ariko noneho ndakwinginze undokore. Ni wowe wenyine ushobora kunyambika ubuzima." Niyonsenga amufata ukuboko, aramwenyura gahoro, ati: "Gatera, ubuzima ni isomo. Amafaranga arashira, ubutunzi burashira, ariko ineza ntishira. Sinakwitwara nk'uko wanyitwayeho kera, nzakuvura nk'umuntu, kuko buri muntu agira amahirwe yo kubaho." Gatera yararize, abantu bose bari aho bararira. Bari babonye isomo rikomeye cyane. Umwana wigeze gusuzugurwa ashobora kuba agakiza k'uwo wamusuzuguraga. Ntuzigere usuzugura umuntu, kuko utazi ejo he. Amafaranga n'ubutunzi birashira, ariko umutima mwiza n'ubupfura ntibishira. Njye mwumvaga yari Imbabazi Alia, ndagusaba gukora subscribe kuri Teranova kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Mugire ibihe byiza.